niyamakuru ari gukomeza kugaruka ho mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye imbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye abantu benshi bari gukomeza gutanga ibitekerezo byinshi cyane bitewe n'ibintu byaje kuza kuba byaba kuri uyu mwana w'umuhungu abantu benshi bari gutanga experience zabo bitewe n'ukuntu uyu musore wavukiye mu Rwanda ndetse n'ibintu byaje kuza kuba yakorerwa n'ababyeyi mu gihe cyo kuvuka ubwo yari akiva mu nda ya nyina bw'abantu benshi bari gutanga experiences nyinshi hari abakuze nabo byagenze gutya hari ababyeyi babo bashatse kujugunya hari ababyeyi babo barashatse kwica ariko Imana igakinga akaboko gusa ni byinshi biri kuvugwa kuri uyu musore nawe ari context yiwe bitewe n'uko abifata dore ko uyu musore yarabyawe n'ababyeyi be barangije bamujugunya mu muferege n'abantu umwe ubuhamya buri kuriza abantu benshi cyane abantu benshi bavukiye muri ubu buryo abantu benshi barezwe muri ubu buryo n'abantu batari ababyeyi babo bari gukomeza ndaki story nyine iri gutacinga imitima yabo bakibuka story zabo ugasanga mu by'ukuri amarira ni menshi cyane amarangamutima ni menshi cyane nk'abantu umwe iyi nkuru iri gukora ku mitima ya benshi ngira ngo murabizi hari ababyeyi nk'uko nari maze kubikubwira babyara bamara kubyara niba badashoboye abana ugasanga aramujugunye hari nabo basanga nko mu gashyamba baba bashyize nko mu bishuka mu mashu cyangwa se mu bishora ugasanga nyina kana kariho karabidaho umugwaneza akanyuraho akagafata akakajya ku kabiri mu by'ukuri nibyo byabaye kuri uyu musore ariko we navuga ko ari ibintu biri biradivesiti cyangwa se biri hayi cyangwa se birababaje cyane kuko aho kugira ngo wenda babe bamusiga ahantu wenda atari buze kuza ko wenda yagira ikibazo n'umwana basanze mu muferege imvura yamunyagiye ibiki byose urureri n'ubundi rukimuriho ku mukondo agifite urureri n'abantu umwe birarenze cyane inkuru y'uyu musore ndatekereza ko nawe uri buze kuza ko waduhereza igitekerezo cyawe iyi nkuru iri gukomeza gutacinga imitima y'abantu benshi uyu musore kuri ubu ngubu yahawe amazina yitwa Liva Lucky kubera ko urumva yatoraguwe akiri umwana atoragurwa n'umugiraneza umuvugabutumwa wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hanyuma arangije amwita amazina ngira ngo ni izina yafashe navuga ko ubwo ari we se ngira ngo amazina uri buze kuza kuba wayumva mu by'ukuri ngira ngo Lucky ni izina rya se kuko ise yitwa Jimmy Lucky urumva nyine yahise afata izina rya se kubera ko ari we wamureze ariko ababyeyi biwe bamutaye ntabwo bazi ko bimeze gutya uyu musore yakabaye yarakuriye mu Rwanda yaza kurerwa n'ababyeyi be ariko nyina umubyara yamwijishu yakimushyira hasi mu ijoro ryo ku itariki ya kane Ukuboza mu mwaka w'2004 amujugunya mu muferege mu gihe cy'imvura nyinshi ahagana saa tanu z'ijoro urumva n'abantu nibyo nakubwiye ngo abantu bari gusharinga experiences zabo urumva kujugunywa mu muferege kandi mu gihe cy'imvura nyinshi ubwo urumva nyine imvura yari kuza ubwo amazi agatemba ari menshi uwo mwana kana kagahinja gatoya nawe byumve mw'abantu mwe birababaje cyane ibi bintu uburyo mu by'ukuri story yubakitse abantu benshi bari gukomeza kugaruka kuri iyi nkuru umuryango wamubonye bwa mbere watunguwe no gusanga agihumeka kuyo ko yari yanyagiwe nta kintu yambaye ndetse agifite urureri ku mukondo we ubanza kumurira mu gihe gito mbere yo kumujyana mu bigo birera abana b'imfubyi aho yaje gufatwa n'ababyeyi b'abanyamerika bakamugira umwana wabo inkuru ye yo kugera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni igitangaza ubwo ni Liva Lucky uyu musore waje kuza kuba watoragurwa agahinja Jimmy Lucky yarise ubwo nise uyu mugabo yari mu rugendo rw'ivugabutumwa mu Rwanda icyo gihe yashatse umwana wo kurera icyo gitekerezo gishyikirwa n'umugore urumva yarajya abibwira umugore we ndumva nshaka umwana wo kurera mugende mu Rwanda hanyuma biza kuza kuba mu by'ukuri
umugore we yavuga ati harabo nabakorerwamo n'Imana mu byukuri umugore abavuga ati rwose na kibazo umujyarwanda witwa Willy Rumenera niwe wafashije gutoranya umwana barera yasuye ikigo kirera impfubyi afotora abana bose barererwaga muri ikigo cy'impfubyi bose baseka uretse umwana w'imyaka ibiri witwa Muyize maze iyo foto igeze kuri Jimmy yumva agize impuhwe gira ngo uyu Muyize uyu mwana niko yitaga yitwaga yari afite imyaka igera kuri ibiri uyu mwana abandi bana baravuze museke uyu mwana we habe n'ibyishimo arangije boherereza ifoto uyu Jimmy Lucky uyu munyamerika donc Muyize ariwe donc atari muri museke icyo gihe urwanda ngo rwe rwatangiye gushyira iherezo ku bikorwa byo kureka abanyamahanga ngo baze gutwara abana b'abanyarwanda ariko kubw'amahirwe uyu mwana Muyize waje kwitwa Liva Lucky ashobora kuba ari nawe mwana wa nyuma wemerewe kuva mu gihugu agatwarwa n'ababyeyi be abashya icyo gihe Liva yaramaze kugira imyaka igera muri 3 n'igishe ubwo Jimmy Lucky yamutwaraga mu mujyi wa San Francisco California aho yari atuye icyo gihe nyuma akaba yaraje kwimukira muri leta ya Colorado uwo mwana yari yaratangiye kuvuga ikinyarwanda bityo Jimmy Lucky wamutwaye umwana we yitwaje urupapuro rwanditse amagambo amwe n'amwe y'ikinyarwanda azajya amubwira bakumvikana kugeza igihe yamenyeye nawe akiga ururimi rw'amahanga kimwe mu byo Liva yahoraga amubaza nuko yashakaga ngo kumenya uko bagenzi be yasize mu kigo kireba impfubyi babayeho bituma Jimmy Lucky akora itsinda ryo gutera inkunga abo bana basigaye mu Rwanda ndetse anakorana n'abayobozi kugira ngo abo bana bakirwe mu miryango yo mu Rwanda uyu munsi tuvugana Liva Lucky n'umuturage wa Leta Zunze Amerika ubisana afitanye n'u Rwanda n'ubwibutso abwirwa n'abamutora uye ariko isano n'abamubyaye yo ntayo azi uyu munsi Liva Lucky n'umukinnyi w'icyatwa umupira w'amaguru ariko ntabwo ajya siba kuvuga amateka ye uburyo yaje kwisanga muri leta ya Colorado aho kuri ubu ngubu ari umukinnyi uzwi kuva mu mashuri yisumbuye mu byo agenda aganiriza bagenzi be cyangwa se nabo aganiriza uko gisanze muri Leta Zunze Amerika agira ati bavuga ko icyo gihe bambonye maze amasaha make cyangwa umunsi mvutse nubwo navukiye muri uwo mujyi undi kure nabizi ko ababyeyi bansize ndi muzima babikoze kubera ko bankundaga bashobora kuba baragerageje kunyitaho ariko bakaba batari bafite ubushobozi bashaka ibyiza kuri njye ati nuko nguko mbibona uyu mwana we ibintu byo kuvuga ngo ababyeyi baranjugunye ababyeyi barantaye we mu by'ukuri ntabwo abibona bo ubugome we abibona mu by'ukuri kuvuga buriya wasanga barambyaye wenda ugasanga barambyaye batabishaka cyangwa se ugasanga byarabagwiririye cyangwa se bakabona nta bushobozi bafite hanyuma bakavuga bati uyu mwana turamutse tumushyize muri uyu muferege hanyuma umugira neza waza ashobora kuba yamutwara wenda ugasanga afite ubushobozi umwana wacu akaba yabaho neza ibi bintu bitekerezeho nje kuza kuba nakubwira ibi bintu bitekerezeho uyu mwana muri iyi context we abifata we mu byukuri kubavuga ati rwose nuko nguko bibona ni neza bangiraga bora barankunda ariko ngewe ikintu wenda nakwibazaho none se umwana ubyaye umwana ukamushyira mu muferege kandi none mu masaha ya ninjoro urumva satanu z'ijoro umwana bamushyize mu muferege ahantu mu by'ukuri ku buryo n'ibisimba bishobora kumugirira nabi ku buryo imvura ishobora kugwa yarangiza igatembana uyu mwana birumvikana no kwasiga ubuzima mu by'ukuri mw'abantu mwe nyine niyo mpamvu abantu benshi bari kugaruka kuri aya makuru batanga ibitekerezo byinshi cyane kuri iyi story y'uyu mwana mu by'ukuri iteye agahinda kuri histori y'uyu mwana iteye amarangamutima abo bantu benshi bari gutanga ibitekerezo byinshi cyane uyu musore yagarukanye na se wamureze Jimmy ndetse n'abandi baje baherekeje
muri uyu mwaka basura umuryango wamutoraguye umubyeyi wamwitayeho mu gihe cy'imyaka itatu ndetse n'ishuri ririmo kubakwa hanze ya Kigali ryitwa Legacy Christian Academy. Inkuru y'ubuzima bwe igenda imukurikirana n'ikinamico mu ntambwe y'ubuzima bwose atera muri urwo rugendo riva na Sebasu y'abana b'imfubyi bakiriwe muri iryo shuri abwira ko mugenzi wabo ariwe riva ubu agiye muri kaminuza bityo ko abo bana nabo badakwiriye gucika intege. Jimmy Lucky yagize ati bwari ubwa kabiri ngeze aho riva yatoraguwe ubwa mbere nari ndi kumwe n'umubyeyi wamutoraguye niwe wambwiye iby'inkuru ye ni inkuru ikomeye cyane. Ati inshuro ya kabiri nayo yaragaye ubuzo nyirubwite yarahari umusore witegura kujya kwiga muri kaminuza nyuma y'imyaka ishize atoraguwe umuferege batekerezaga ko yashoboraga gupfa muri iryo joro ariko uyu munsi arakinira ikipe ikomeye muri divizio ya mbere ikipe ya kaminuza ya Linden Wood muri Colorado. Mu mwaka wa 2008 nibwo Jimmy yatwaye River amugira umwana we bajya kuba muri Amerika nyuma akaba yarashinze umuryango yise River's Promise ugamije kugaragaza impinduka mu Rwanda nk'igihugu River avukamo. Jimmy watoraguye River agira ati twafunze Burundi ikigo cya Rezo River abana bose bakibagamo twabahaye imiryango kandi tubafasha kwiga kuba icyo gihe twakomeje gukora umurimo w'Imana no kwita kuri buri wese. Yakomeje agira ati nyuma y'imyaka myinshi ishize ndacyajya mu Rwanda ngiye gusura abo bana bamwe muri bo bubatse imiryango hari n'abari bakuru kuri riva kuri ubu bafite abana ariko twakoze uko dushoboye abo bose tubitaho bose bameze neza. Riva na Sejimi biyemeje kudatezuka gukora ibikorwa by'urukundo mu Rwanda bimate twubatse ishuri ry'uburezi bw'ibanze by'imyaka 12 mu Rwanda nyuma yo kubikora ndashaka kubakayo na kaminuza hanyuma n'uburezi ku rwego rwisumbuye. Ubutaka bwo kubaka w'ishuri bwabonetse mu nkengero z'umujyi wa Kigali ndetse n'abaterankunga batandukanye bafashije mu kubaka icyiciro cya mbere kandi hamaze kuboneka iby'ibanze no kubakamo icyiciro cya kabiri. Se wa Rivate Rwishema ni uko umuhungu we kuri yabaye umuturage w'intangarugero muri Leta Zunze za Amerika ati iteka ahora n'ubugwa neza ariyoroshya kandi akubaha kandi iyo tuje muri Afurika abo ubona ko umutima we ukiri mu gufasha abantu baba muri Afurika. Riva nawe avuga ko abitekerejeho abona ko Imana yamutoranije ikamushyiraho ari kubw'umugambi wayo wo guhindura isi nk'uko se abigenza umunsi ku munsi. Ati ndashaka gukurikira intambwe za papa gukora ibyo nshoboye kandi neza kurushaho maze buri wese nkamutera ishema ngira ngo umusore mu by'ukuri wamubonye ni umusore ushimishije ni umusore mu by'ukuri ushima Imana n'abantu mwe. Iyi nkuru iri gukomeza kugarukaho cyane iri gutera abantu amarangamutima benshi bakibuka uburyo mu by'ukuri bamwe bavutse benshi bakibuka uko abantu bakuze bakibuka mu by'ukuri abantu benshi uko bagiye mu by'ukuri wenda bajugunwa na ba mama wabo ugasanga baturaguye n'abagira neza doko bagakura muri ubwo buryo mw'abantu umwe ni story ndende kuri uyu musore ni story mw'abantu umwe sinzi ukuntu nabivuga gusa abantu benshi history iri kubatera amarangamutima abantu benshi bari gukomeza kugaruka kuri iyi nkuru ya River bavuga bati ni ukuri wa musore we Imana yaragufashije uba warapfuye n'ubushima Imana wabonye umuryango DC turabona uri gushima ndoko ari gutera amarangamutima abantu benshi cyane bari gukomeza kubona iby'iyi nkuru kigwe. Turakunda nitwa Shadu iyi ni Shadu 250 TV reka mbanze nkubwire ngo niba utarakanda subscribe kandi subscribe like share ndetse na comment hanyuma nitujya dushyiraho inkuru zigiye zitandukanye ujye uba mu ba mbere bagenda bazikurikira 5 kuri 5.